Ndabuvuganira, mbuburira kuko Moïse Nyarugabo, sénateur honorable, gusunika ubwoko ngo usunikire mu ntambara, ngo icyo ntazi ni ahantu wayiteguriye, ariko kuza kuzana abana b'Abanyamurenge ngo uze kubasunikira mu ntambara ya M23, iki kibazo uranyita ngo ni umushinyaguzi, ariko hariho irindi jambo ryosa n'iri, ntugire ngo ndagututse. Hariya ubwoko kurabujana kuja kuburoha ahantu butazogera. Imyaka yabaye myinshi, u Rwanda rwagerageje ibihe bitari bigufi byo gushaka ukuntu zakura Abanyamurenge muri Hauts Plateaux y'iwacu, barabibuze. Nabivuze mbere kandi kiriya icyo Makanika yapfuye, hari uwavuze ngo sinavuze icisha Makanika, ariko nakivuze. Moïse niba azi kumva neza, nakivuze. Icisha Makanika ni kiriya cyabaye none. Makanika kuba agize imyaka 7 ihaye ija kuba 8, ariko Makanika nta munsi yavuze kuko ashorera ubwoko ngo abujane mu ntambara atazi iyo yateguriwe, atazi n'intego zayo. Ariko uno munsi Makanika abaye yapfuye atarashingurwa mu cyubahiro kubera izo yakoze, hatangajwe ijambo ryo gushorera ziriya mfubyi yasize ngo bazijane baze kuziroha mu ntambara ya 23. Mu Mirenge nabivuze kuko noze ntikandagira. Yego, ruguru hatewe, Maître Moïse Nyarugabo, ruguru hatewe ziriya Mayimayi zose zose ni amaboko y'u Rwanda n'imbaraga, ni stratégie z'u Rwanda. N'ubu ngubu turabizi kuko ikiraro ari ugukoresha ariya moko. Nico navuze kujana ririya tangazo ryabaye, nubwo uriya mugabo, nubwo journaliste atararitubaza cyangwa yaritubajije wenda tutararisobanura neza, kiriya ni ikintu cyo kujana ubwoko kuburoha mu kaga, kuko ubu Abanyamurenge baturanye n'andi moko kandi ntaho tuzoja tutabana n'andi moko. Kutuvangura mu yandi moko, agatangaza uri Colonel Semakama agatangaza ngo ajanye Twirwaneho muri M23. Ngaho mbwira ingaruka, journaliste, munyamakuru Venise, mbwira noneho ukuntu ano moko abana n'Abanyamurenge i Buvira, i Bukavu no mu yandi ma provinces ya Kongo yose. Mbwira noneho rino vangurwa ryacu n'andi moko tubana, kuko usanga zakunda turi Abakongomani, ntituri Abanyarwanda. Ariko aravuga Kongo. Kongo ni igihugu, ni ubutegetsi, kandi nta butegetsi bwera dedede. Honorable Rukema, singusubiza ahubwo ndakubaza. Reka ndamwisubiriza. Ye, uramwisubiriza. Ndakubaza kubera ko muribanda cyane ku Rwanda, nyamara u Rwanda ntabwo ruri hano mu kiganiro, nta nubwo u Rwanda ruri Murenge ngo muvuge ngo nirwo rurimo rubatandukanya. Natumiye Abanyamurenge babiri, ibibazo mubirangirize hano nkamwe b'Abanyamurenge babiri, mutubwire ikibari ku mutima, mutubwire ukuri mufite, mutubwire niba muri Abanyekongo koko, mutubwire ubwo bukongomani bwanyu icyo bubamariye muri iki gihe nk'iki ngiki, cyane cyane iyo mubona abana bamwe b'Abakongomani basa n'Abanyarwanda babambura ubusa, bakabakubita, babita yuko ari Abanyarwanda. Ibyo ngibyo niba biterwa n'ibyo Moïse Nyarugabo avuga, nabyo abitubwire. Moïse, ko bavuga yuko wowe ushaka kuzana intambara muri Murenge, kukururira abana b'Abanyamurenge mu ntambara izabamara? Ijambo rya mbere, sinatukanye pe, sinza natukana, ariko ibyo natekereje nza mbivuga, kandi mu kibazo nk'iki sinorya umunwa. Levi yaravuze ngo turashaka gusunikira ubwoko mu ntambara ya M23, ariko biteye isoni. Intambara tumaze mu myaka 8, kandi nawe wabyemeye. Icyo gihe M23 yari ihari igihe batwitse imihana yacu yose ruguru mu misozi n'umuhana wanyu, M23 yari ihari. Hari uwari warasunikiye Twirwaneho muri M23? Icyo ni ikibazo cya mbere. Icya kabiri, uravuze ngo u Rwanda rugize igihe rushaka ngo gukura Abanyamurenge mu misozi. Ese Levi, wavuze ngo uri mukuru waje, ariko hari abakuru bagira amafuti. Bariya Abanyamurenge 20,000 biri mu Rwanda, ni u Rwanda rwabahamagaye? Ko mutabakuyeyo, kutaragira motion muri parlement uvuga uti: "Hari Abanyamurenge 30,000 bari mu Rwanda, reka tujye kubavanayo tubagarure muri Kongo"? Ayo magambo ni amagambo yashaje, ateye isoni. Mushake ibindi bisobanuro, mushake iyindi idéologie. Iyo idéologie irashaje, nta Munyamurenge ukiyumva, nta Munyamurenge ukiyumva. Mushake ibindi bisobanuro. Intambara imaze imyaka 8, badusenyera, batwica, batunyaga. Uyu munsi déclaration yaraye yabaye ejo, none niho habaye ikibazo ngo Mayimayi, ngo Mayimayi, ngo Mayimayi zose ngo ni imbaraga z'u Rwanda, ngo ni amaboko y'u Rwanda. Nimba, reka tubyemere ko ari ukuri, nimba Mayimayi zose z'Abanyekongo zose zikorera u Rwanda, noneho leta nta leta mugira, nta leta ukorera. Uveyo nawe, uveyo. Ngeretse nimba nyine wumva ko mwakomeza gukorana na leta y'igice idafite icyo ikimaze. Nimba Mayimayi zose zo muri Kongo zikorera u Rwanda, noneho u Rwanda nirwo rutegetse Kongo. Noneho ni murugandukire, kuko nta leta mufite, nta butegetsi mufite. Ikibazo nshaka kuvuga ngo ubu ngubu ko turajana Abanyamurenge mu kaga bakamaze nk'imyaka 8, papa, bakamaze nk'imyaka 8, amazu yarahiye, amakanisa n'amashuri n'ibitaro, inka zaranyazwe. Habe n'umuhana wanyu, wowe Levi, hari inzu yuhagazemo? Ababyeyi bawe bari umuhana wanyu? Ni u Rwanda rwabateye. Ndagira ngo mushake ibindi bisobanuro. Mwarabikoresheje cyane murwanya RCD, mugira gute, byarashaje, nta muntu ukibyumva. Simvuga ko ikibazo ari igihugu cya Kongo, ikibazo ni leta mbi, nta kindi. Kandi natangiye kubivuga nkorera muri leta, narabuvuze, urabizi, nakoze conférence de presse. Uno munsi basenye iwanyu mu Rurambo, ninjye wakoze conférence de presse ndi Kinshasa kandi nkiri député. None se ibyo nacyo kibaye ikibazo? Yumva ko agomba gukorera iyo leta akayubaha, nawe nakomeza. Ariko icyo nkubwira, leta izoshaka kunyisha ntizogusi. Ibyo nimba utari ubizi, ndabikubwiriye nk'inama ngo tuvukane. Icyanyuma nshaka kuvuga, ibi bintu byo guhora mwumva ko mwebwe mwokwirwanaho, Twirwaneho ni nziza kuko ari iy'Abanyamurenge, ariko M23 ko ari icyaha. Kubera ko mwumva ko Abanyamurenge mwokwirwanaho mukitabara, mukivana mu gasuzuguro n'akarengane, ariko mukumva ko Abatutsi bo muri Nord batokwirwanaho, iyo droit muza muyikura he? Kumva ko Twirwaneho ni sawa ariko M23 atari sawa, muza mubikura? Honorable Rukema, iryo zina rya Bangamwabo Nyarugabo aguhaye uraryemeye, urarifashe? Uzarwanya M23, urwanye n'Abanyamurenge ukomokamo bose, ubashyire hamwe, cyangwa se hari ikosa ubona mu byo ukora, mu byo uvuga, hari igikosamye ubonamo? Sinanze ko M23 yirwanaho. M23 iri muri Nord Kivu, ntibirwaneho muri Nord Kivu. Twirwaneho iri muri Sud Kivu, ni Abanyamurenge barirwanaho muri Sud Kivu. Ikibazo wahereye umbaza, impamvu mvuga ihuriro rya Twirwaneho na M23, hera kuri ririya tangazo uti: "Kubera iki mvuga u Rwanda kandi u Rwanda riri mu kiganiro?" Nakubajije impamvu uzana u Rwanda muri kino kiganiro kandi nta rurimo. Wambajije ko ndakubwira ngo igituma tutobereka ni uko akaga ka none jewe mbaye mvuga Abanyamurenge barimo ni rino tangazo, kandi rino tangazo ryo kuvuga ngo Twirwaneho ihuzwe na M23. M23 niyo muri Nord Kivu, ye birwaneho n'abandi bose birwaneho. Nabivuze neza Moise, kandi baza bavuga ngo ubaze icyazi aza avuga ngo se nyina ni umukobwa w'abaki. Tugize imyaka tubwite ziriya ntambara mu musozi wacu. Nabivuze ntangira yuko intambara zatangiye zifite ishusho y'amoko, buri bwoko bugira groupe yabo. Niyo mpamvu iri Twirwaneho yabayeho. N'amagurupe y'Ababembe n'Abafurero n'Abanyine yabayeho. Rero buri groupe bariya, kuko ari amagurupe angana kuriya, niyo yasenye iriya mihana yacu. Ibyo tubihurizaho nje nawe, ukuye yuko urengera ukaza kubyitirira abandi. Ijambo rigira kabiri: niba Abanyamurenge baragiye bakaja mu Rwanda, bakaja no mu bindi bihugu, ni kariya kaga. Kandi umenye kuko mu nzira zimwe zateye Abanyamurenge gusenya zavuye mu Rwanda. Ndasubira mbivuge: RED Tabara yasenyeye Abanyamurenge yavuye mu Rwanda, igenda muri Haut Plateau iwacu, irasenyura imihana, imara amatungo, yica abantu, ikora biriya zabaye iwacu. Nta muhana w'iwacu ukiyaba. Moise, iwacu nta nzu ihari, wabimbajije. Nta muhana wo mu Rurambo ukibaho. Zakozwe na RED Tabara. Icyo ntukizi, icyo wowe ukirengagiza aho idéologie ngo twarwanije RCD. RCD umwanya wayo warakoze, nayo ga uyizanye hano mu kiganiro. Ntabwo bakubajije RCD. RCD ni parti politique yawe hano. RED Tabara yo bayikubajije. Niko ndayivuga, kuko wavuze ko se Abanyamurenge barasenyutse. Niba mvuze RED Tabara, ni uko wavuze ikibazo cy'Abanyamurenge, ukaba uhaye uvuga ngo ntitwabagaruye. Turabagarura hehe basanga RED Tabara yarashinze imiheto n'amacumu, yarakwikiye hariya, ishaka gutumara inyuma y'amarango ya Minembwe, inyuma y'amarango ya Bijombo? Ibibira za Rurambo zuzuyemo RED Tabara, kandi RED Tabara niyo yadusenye, kandi RED Tabara yavuye mu Rwanda. Ibyo ntubizi muwese. Kuvuga ngo Abanyarwanda ngo baragiye, ngo turarwanya idéologie ya kera ngo irashaje, nta idéologie ikora ku Rwanda izosaza Abanyamurenge bakibaho, ntawe. Buri wese ngiye kumuha ijambo ry'umunota umwe. Ndahera kuri wowe, Senateri Nyarugabo. Niba hari ikintu ushaka gusubiza ku byo Honorable Rukema avuze, musubize, kandi unasoza mu munota umwe mbere y'uko nawe tumuha ijambo. Urakoze cyane. Ijambo rya mbere, aravuze ngo nimba twosaba leta kuyirimo, kubera ko utayisabye irengera ubwoko bwacu, utegerejwe uruhushya rwanyu kugira ngo usabe leta ko irengera abantu bacu. Icya kabiri, uravuze ngo ibyo mpaye nkora ngo ko ndagambanira ubwoko. Wowe kera waragambanye, kandi ni ukuri umugambanyi ntiyondega iminsi ngo ngire ubwoba. Ijambo rya nyuma ni ukuvuga ko ntabwo mpaye nsukumira Twirwaneho muri M23. Sinabaye no mu nama yafashe kiriya cyemezo, no. Ariko mu by'ukuri urebye nawe, tumaze imyaka 8 turwana n'Abamayimayi, leta ibafasha. Noneho leta yagaragaye yonyine, yaje ku mugaragaro, kikitwaza Mayimayi, yaje kutwica. Aho tugire gute? Dutege amajosi, tuzamure amaboko? Njyewe sindi umukuru wa Twirwaneho, ariko ibyo bakoze ndabyumva, kuko nta bundi buryo busigaye. Guhura n'abandi bantu bose bahagurutse kurwanya iriya leta y'abicanyi, ndabona ko ni imwe mu nzira zotuzanira agakiza, kuko izindi zose twarazigerageje. No kwirwanaho twaragerageje, no kwirinda twaragerageje. Ariko icyo nshaka kukubwira, wowe uri muri leta, bwira leta ireke kwica abantu, bwira leta ihagarike ingota. Niba binaniye, tuzayirwanya, nta yandi mahitamo dufite. Nawe rero, Honorable Rukema, ufite uwo munota umwe rwose, kandi wubahirize, wufate kugira ngo nawe umusubize, ariko usoza ikiganiro. Urakoze cyane. Ndabwira mwene data Moise icyo nakubwiye: leta narayibwiye. Iriya nama uhaye uvuga, uri kuravuga amajambo kuravangavanga amajambo. Moise, iriya nama uhaye uvuga ngo ntiwawe ujanayo Twirwaneho, ngo ntiwabaye no mu nama, ariko ugasubira ngo urabishyigikiye. Ese uzi utabayemo mu nama ukaba uhaye ubishyigikira, ni gute bigenda biti? Iyi nama wayibayemo, n'ibikorwa byose ni wowe ubitegura, ni wowe ubipanga. Nicyo gituma bigutera isoni kuzoshorera, bigutera isoni kuzashorera ubwoko ngo uturire mu mwobo. Nakubwiye ngo igihe kizogera nzokwibutsa. Ntugende uraja kuzana ngo M23 muri Nord Kivu ngo uje kwirwaniraho muri Sud Kivu. Ndabashimiye cyane ba Honorable Levis Rukema Makangura na Moise Nyarugabo kuba mwaje mu kiganiro, kandi mbifurije amahoro y'Imana. Urakoze. Urakoze cyane. Urakoze cyane, Venise. Dusangire ijambo.